Murabona ntago ufashe hasi fresh. Kintu giye gukora tugiye kuhindukiza. Bum. Muri hangana ibigiye ko sinizeye ko bigenda neza. Imwe se bundi umu professional murabibona. Abagabo barabibona hano ko ndenze. Eh? Murabibona? Ya kasi bindi birumbo byose. Nta gitumbo. Mubanga yose yakize hanze. Ariko uyu mutsi yakashe n'ukuri no munyurimo. Okay, it's a boy look. Guturuka muri the Car Look family. Uyu mwanya rero ndagarutse. Ndi mu gikoni murabibona. Ni hatari. Karine rero ntago meze neza. Yatinze kubyuka, ararwaye mukuntu ariko ntago ari cyane. Ndavuga nti reka nkore breakfast mushyire. Abantu rero bari bazi ko ntazi guteka. Ngiye kubakora icyo bita ikosora. Guys, rero ubu rero uninge. Ninge chef hano mu gikoni nta bintu twanavuga n'ubu ngubu. Rero mateko n'amabwiriza hano arakurikizwa. Ngiye guteka kandi ebana. Ushije nasabye abantu akazi ko kujya ntekera makeup ariko ntabwo babyumvishe neza. Bashaka ko barabonye ko nabize n'ongiye kubereka ko nzi guteka wenda bamara ko guteka. Cyangwa naho murazana ibintu byo gupinga. Rero ngiye gukora breakfast kabisa. Abantu bankurikire ubundi mwite mu mpana kazi. Urabona ni hatari nyine ku mugabo kugira mu gikoni. Hari ukuntu bimucanga ariko ngiye umutsi nagore bize kuncanga. Ngiye guteka umureti. Aha. Ndeba kimbanye kinini se. Guys, ariko ngiye mfite notion nago ndi nka babandi. Nago ndi nka babandi kabisa. Bijya bicangamo ari ukuntu mba numva nsa n'ubizi ubwo namwe muri amamanota hari igihe asanga niyemera nta makuru mfite. Ibikoresho bisabwa hano rero ni igitunguru, ni icyuma, amagi, okay, sasa rero ngiye kumena amagi. Nshaka akantu ko kuyashyiraho. Namwanduriza igikoni nabonye ari danje ngo abantu bambwiye ngo jariki ngo wari ukuntu ngo guteshamo umutwe bahita bavuga ngo n'igikoni ngo wacyandura. Ngiye kugera uburyo geragera kwigira professional. Ahubwo abantu b'abagabo batazi gukora breakfast mwanshaka nkabakubita ku masomo. Murabona rwose ko ndi ku rundi rwego. Muri hanga ntago ndi bubizuminge nk'ibyo guteka nko video zo guteka zisanzwe kubera ko ndi kuri ntago mfite umuntu wankamerera. Nateretse kamera ahantu nyine bisanzwe. Nkumbura byangoraho yanzuminga ngo mbereke ko mu noza bimeze ariko murabibona guteka no guteka nyine bisenze biri ni bisanzwe. Ni bisanzwe. Kanyozemo ukuntu. Ndi utangire guteka sasa. Rero ntabwo ndi buteka ibintu byinshi mu mureti. Ndi buteka ibintu byinshi mu mureti kabisa. Uko biri kose hari abantu ndusha. Ndashyiramo urunyanya rumwe. Pavuro. Ndabona ariyo yari asanzwe afite. Ubwo nayo. Ebana ibintu byo mu gikoni nabonye bisaba ibintu byose ni ukoza n'ukoza n'ukoza. Ok, urunyanya, pavuro y'igice niyo ndi bushyiremo, nta n'ubwo ndi bushyiremo n'icyo gice sinzi ko ndi bushyiremo cyose nshaka ibintu byinshi. Iyo hari igihe iyo umuntu arwaye amukubita ibintu byinshi mu mureti ugasanga ntabwo abikunze.
Nakore kanje shyiramo cyose fresh. Mukosore. Sigiye mukoma muri prank mukome no muguteka. Kaise murabona ko hari ukuntu ntagira. Tuje na abantu bajye bavuga ngo je hari iki gutesha umutwe gutesha umutwe. Kimunzi koko murabona natesheje umutwe none ntatanze ke. Hana rabagwa bicuti zanjye buno batari bazi ko kiguteka. Cyangwa batari bazi kuri nyanya urushyira mu murete. Paraho nyine. Nakade dushyiremo igice kuko nakoresha amagi atatu. Itaza kuba ibintu bijagaraye mu kuntu. Cyangwa nyine inyanya zibayemo nyinshi kuko mbona hajemo akantu kubonewe nyine ntabwo natetse. Nama friti ngo nkore special rifu. Kadukate sasa none igitunguru. Ko murabona ko ndi ku rundi rwego kabisa. Abantu bafite amahoteli mwamakazi cyangwa muraho ngaho ntago mubona ko ndi kuyindire. Urabona ko reka bisubize muri frigo. Ndabizi naza aravuga ati cyajagaraye. Buri gihe nagize ikintu nkora mu gikoni tuvuga ati turi kukwiriye. Izi ni nka ya myenda ibintu nayikoze. Urabona shyiramo inyanya. Hari abagira formule ndabanzamo iki ariko nyine ngiye mbikora kijamato murayibona. Tunguru nabyo tukabishyiramo. Pavuro mumva koko uyu murete hari ikintu wawushinja. Murete hari ikintu mushaka kuwushinja cyangwa mufite ibintu byo gupinga gusa. Mutemera ko ndi ku yindi level mu bintu byo mitekere. Tayari sasa dushyizemo umunyu. Ajya kubona kuvuga ngo ibintu ndetse byose ngo nshyiramo umunyu muke ngo ndetse ngo ni nkaho ntawe ubona hamukubitamo igisoryo. Akavuga ati none wawushyizemo. Kamubabare mushyiremo imiyaga. Kazi ni umureti cyangwa ni inyanya na pavuro gusa. Ndamuhamije. Ega we. Reba inyanya kabisa. Nizo gusa. Nkaba ndabimennye mwene nde. Kayitsi murabizi nyine ibintu byo gushutinga no guteka ntibijyana. Arihangana hariyaho rwose. Ndatangiye cya kibazo cyanjye cyo mu gikoni. Okay. Rero etape ikurikiyeho ni iki? Icyo mpfa n'igikoni. Biba bisaba guhora ukaraba buri mwanya buri mwanya. Ni ukurangiza n'amavuta bisize mu bwana yagushizeho. Tukaba dufite ikintu bita ipano. Sasa twebwe hari ukuntu dukunda gukoresha kano kabiriti. Abandi bakunda gukoresha zino ntuza hano ariko zikoreshwa n'amashanyarazi ariko wapfu. Twe dukoresha kino gisanzwe. Gutya. Kanyisubize mu mwanya wacyo. Ajya kuda kuvuga ngo ibintu byose ngo mbivana mu mwanya wabyo. Umwanya wabyo nyine ni wowe wigenye. Murabizi namwe nyine. Umuntu ugena iby'igikoni. Ni hara ni muri ofisi ziwe. Ntabwo nkunda amagi amavuta menshi. Ikintu ngiye gukora rero. Ndamekinga ashobora ko nshyizemo make. Bagabo bavandimwe mutazi guteka. Mwanshaka nkabigisha nkabakubita isomo. Ikibazo cyanjye ngira pressure. Nk'ubu sinategereza ko amazi ashiramo. Nijye mu gikoni cyo kintu njye mfa nabyo habamo akantu ko gutindamo. Banza ndi muremure ndakoze umutwe hano ejo nanyobeye ikintu kindi hejuru.
Okay. Maze hanyuma avamo nanyukira amavuta. Nagerageje gushyiramo make kabisa naragemo hose bigeremo fresh. Arimo nshaka menshi. Nubwo nabyibushye ariko nta nubwo mbikunda. Abantu bajya bambwira ngo DK wabyibushye wagize gute? Ntago ari ibintu prefera kabisa. Abantu bankunda mbyibushye ariko muzihangana. Bizabagora kumbona nabyibushye. Niyo nakira ari nkagira iki n'iki sinibona nashatse kubyibuka. Umva nzogi zitangiye kunkosora hano. Abanye k'igikoni kangabanyemo umuraro ukuntu by'uteka bigahita byavuga ngo abagabo baburi ibiryo. Shangiye kubiteka biri professional. Eva, abantu niko mutabyumva nyine. Umwumva urukarango ngewe ndakazi. Ubwo nayo ndimbo y'abaroni ngo ngewe ndakaze. Reba izina nkwiriye. Ariko abantu b'i Burundi hari ikintu njye mbona. Ntaguma mwumva ko nshobora kwiga ikirundi kuki nta muntu umbwira ati ngo iyi ni Burundi nkwakire nkwigishe n'ikirundi. Kandi ntabwo muzi ko mu kwezi gutaha dushobora kuzajya i Burundi. Nubwo tutabikora mu kwezi gutaha ariko umwaka utaha tuzajya gukora video i Burundi kuri Iran ku maso. Ahubwo abantu bari tayari bashaka ko tuzajyana i Burundi ni bantu. Tuzakodesha imodoka tugende turi timu nini. Tujye gutwika Bujumbo mugabo. Kandi njyewe mba numva ikirundi kitangora kukimenya kabisa. Ariko si Burundi wonyine na Congo tuzajyayo Goma hari umujama abayo tujye twandikirana niyo twamenyaniye kuri YouTube ntambwe atuye nuza Congo saze nkwigishe umujyi. Ikibazo cyanjye nta Gifaransa nta Giswahili ni ukunyobora nk'ihene. Abantu batabona ko ndi ku yindi level murimo urabubona ahantu ibintu bigeze. Ntabwo nongera kuwucurika cyane nongera kubimena. Abantu bongera kabisa. Sasa challenge njya ngira. Kuhindukiza utamenetse. Nacyo ni ikindi kintu gikomeye. Murihangana n'umeneka nyine tubigira ibanga nitube mubwire. Nuna meka ngashaka ko ngabanyamo. Ini system yanjye tagira umuntu ubibona ngo ibintu birimo gukora ngo nibibaho. Kiyugiye ndi umu professional. Mbanda yagabanya kujya ninyicurika. Taza kumenekaho kabisa. Ibintu byo mu gikoni bitesha ratete. Ndi nk'ubu nakabaye kiraho n'icyayi bigahira rimwe kugira ngo ntaza kubarambira cyangwa mukabona ko ntazi guteka mukabinyi. Kantu ko gukaraba buri mwanya ntabwo karimo karanshimisha ariko. Shinduka n'izi nk'amavuta umukecuru yansize nyiri uruhinja nyama zoma ni hatari kabisa. Sasa ubu noneho itapi ikurikiyeho murabona ntagufashe hasi fresh nigiye gukora tugiye kuwuhindukiza. Narihangana ibigiye ko sinizeye ko bigenda neza. Umunsi ko ari kuri kamera ntabwo nsebye ariko ubundi njya nsebe. Ariko nanjye nsebe n'ubu ntabwo bigenze fresh. Ariko Imana irantabaye tu. Ego murete, ego murete. Ni ku yindi level. Era ikoresha n'amagi y'amanyarwanda meza nuko byabaye gahondo. Rero abantu bagiye nashyizemo cya kirungo nangiye kwamamaza ariko reka mbyihore. Ntabwo banyishyuye. Nubwo nyine utafite forume ya freshe, kansubiza hari amari ntuza nabyo. Ibintu byose byo gutika no guhindura uwoza. Ni ukurangiza, musane se nyarangiza, naza araseka rume. Guys, mutetse ni danci nyimure ku madirishya mpumeke mo gake. Nk'uko utamira. Abantu mujye mukunda kumbona nk'amazi, njye nkunda kunywa amazi menshi.
Kano. Abona ari umureti wikaraga ku buryo udafata hasi. Ibintu rero ntago ari umuntu wese ubikora. Especially abantu b'abagabo babizi ni bake. Ushobora no gukora ibindi bintu uko n'umuntu ashaka guseba undi nk'umu professional murabibona. Abagabo barabibona hano ko ndenze. Murabibona? Ibintu ntago ari abantu bahoroheje babikora. Abako nanjye ndimo ndareba urwego bigezeho nkagira ubwobara. Tega guteka mbega guteka. Rero sasa tapi kuri cyo ngiye guteka ni cyayi bihire rimwe. Ngira ngo tuve mu gikoni rimwe. Okay. Turabanza amata. Hano nari nyafite. Ariko hano mfite amandi menshi. Okay. Shandi munda wana. Haru kuna tameza fresh ya yeji kukuba ya rayate. Tsini mugoro wakawande. Kundi chai chirimo matame nchi. Minatari. Ana ndaranga hivyari vishiri ye. Kwa professional ganjiri kangabanyi mumurilo. Haitan sebo. Ciao. Dai, capisci. Dopo ci avevi danze. Credo quando ho corso a Matteo Sandro, io non ho riconosciuto che avevo detto che non avevo accanto. Ci qui, ma io non avevo niente. Koko cyancha cyana ne kugikontrola mukuntu ako bugabo ntikiburira nyine bwo especially bwo muri Afrika ari ukuntu twangiza ibintu imini gushyira ibintu ku murongo mu gikoni bigoranamo se kire mandira ariko cyakora ni byinshi kuko iyo turi babiri hano mu rugo gato dushaka ibintu nyine dusagura cyane aya nabyo bikaba bigiye mu mubare w'ibyandujwe niko iyo ndi mu gikoni mbigenze mba nabyanduje kabisa nanjye ndabizi icyo kintu nyizi kaba dushyizeho n'icyayi sasa cyayi ashyiramo amazi make Ache kabis. Okay. Agira ikintu bita te. Abantu batazi te nyine kahumuzamo. Ariko nabo gaba na mama atazi ukuntu ibintu bimeze. Barije mugaba avuga ati madamu ni ibiki yashyizemo kaka. Ko gahumura kwera. Bagabo bavandimwe mwaza nkabigishwa no bahumuza icyayi ahubwo mama nshaka gushyiramo nyinshi kabisa nako gihumura bebe shyiramo amajyane arangariye mu cyayi narinshirije Non ho di challenge in come mi accorgo di Irango. Non ho di condanna, ma di anni non ci. Sempre, cavissa. Non ho di uomo, mi ci avvondi, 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 mi ci Kandi dufite akarongo kitwa timasara nako gahumura neza fresh shyiramo gakeya mbese umuntu ushaka icyayi gihumura ageza ku nsuro hari abafanzi bajya hano ino ni ginger tangawizi nibwo twese duhurizaho fresh tangawizi nayo kizemo gakeya
Ugona no yabaye nyinshi naga ari sawa. Ashyiramo isukari, dubona no itarimo kanze ndebe handi hantu. Tujya tuyibika ariko mbere yuko usa nabi no nose neza wakuraho kuko ndakeka wahiye. Eh, hano namenye ikiba. Namenye amajyana ubwiye nayo ivuye mu muhanda. Chandazanduje noneho ndazihamisha. Guys, murabona? Bimurete ukuntu wivana utafashe hasi. Eh? Hano rwego ibintu biba bigeze. Katushyiraho cyambere kikaba kirarangira sasa. Sikaje gushyiramo isukari. Okay. Isukari. Nta gakundi isukari nyinshi munoza. Icyayi cy'amata ariko nanjye sinyikunda. Yewe nkunda isukari nyinshi muri mukara. Kanshyiremo nk'iyi ngiyi. Ndatekereza ibintu biraba ari sawa kandi. Okay, nizamu nshyiremo hano. Igihe dutegereje ko icyayi cyacu kikira gishya. Ezo murabona ko ibintu mba nabiteretse ku rundi rwego. Biteretse ku rundi rwego. Ubu rero itapi isigaye. Icyayi kigiye gushya. Yene mbidekore. Ubundi tugende tumukosore. Ndatekereza atari nta minota ari butware. Nongere umuriro. Hari ukuntu mu gikoni ndaharambirwa byatari. Baravuga ngo abagabo bakunda kubabura ibiryo. Ewa, njye iminota 30 ubundi mba mvuye mu gikoni. Ya bintu nanduje noneho arica. Nabihamije ni byinshi kabisa. Okay. Kambyane muri puberi ibi ngibi rero byo. Mutatwarangizanyije. Guys. Ejo bakoze amandazi hano yaresuwe n'umushuti we bakora aya mandazi. Ariko babishyize kuri channel y'uwo mushuti yitwa channel yitwa Kadoje abantu bashaka kwireba baze kuyimbaza ndayipininga. Byari ibintu bya saba bya danje kandi tugomba gushyigikira nta kintu biba bitwaye. Murabona ko asa fresh. Nkaza rero naho kuza kureba mukamuteza imbere n'umushuti wacu. Ah, mpamvu yo kudateza imbere undi mwene data. Rero mu gihe dutegereje icyayi, igikundi kirandambira. Sinzi umuntu nawe igikundi cya kirambira ajya aze kwandika muri comment atubwe. Benshira ku murongo w'imigati. Akunda kurya imireti n'imigati ndetse njye ntanabikunda. Ati uyu munsi n'uwe nyine twamwakije. Cyangwa tunabyihoreye tumukubite intuza. Tubishyire ku murongo gutya. Noneho haza kumuha umugati tumuhe
n'umureti nibyo cyangwa ngo n'umureti gusa cyane yirimo ifiriti ariko hajemo akantu kubone byo nyine nabanye ndi butinde mu gikoni ndavuga nti kri cyane ko nkunda kubiri yareho babitetse njye nabitetse biriya yange natetse birambire sinzi n'imana ngo rya bibaba iyo natetse biriyo ebana birambira byata ubu umwuka wabyo wandanye sinabana na kibiri sinabana na kibiri kabisa rero urabona gitangiye kubira ko tugiye gukora ntabwo nirwo nshyira muri tremonsi kuko ni ibyacu biri sempure byo mu rugo gukora ifatitasi umva ngiye kumutegura bigenda bya danje leta avuga ati none nabaye umwamikazi njye numva hari umushuti ujye mwandikira ngo ni queen of prank nanjye ngiye gutegura ahubwo si birajyamo kweri ntikiri kuriya ndebe se isahani zibaye ne igikombe turagishyira bikaba biramenetse sasa tangiye kubiraya ntabwo bimeneka umunsi nizere ko ba bantu bavuga ngo ntesha umutwe ngo nzasaza undi mwana ngo umumenere imyenda umunsi natanze keya noneho sinzi impamvu nta kintu babona bazongera banganisha umutwe cyangwa bazabavuga ati jari kuki utanga keya nyinshi ugakabya kanyereke kishye fureshi hari ukuntu bibiri ugahita ukuraho ntubyiteho bigatuma umera nkaho ukanga ukeye kitameze nkaho kitahiye ngende umuntu ahita nanabinywa ngo mbishobore ngiye kumushyira yinywere ngiye ndaza kunywa nyuma nako cyabize kabisa guys mwabonye uko ngiye ndi chef wa danje muri iyi kigali ni mu bantu barenze bakora imyuga itandukanye ntera makeup ndateka breakfast nzateka n'ibiryo bisanzwe hari umuntu wavuga ngo utetse breakfast ngo nibisa ngiye nteka inyama nka y'umunsi ariko inkoko sinzikunda inyama z'inka nizo ziguteka inkoko ntabwo tujya dukora inkoko buriya niwe muntu uzi kuziteka ngo nanjye nzamutegeka ngo ngo bantekeye inkoko kweri asanzwe ayiteka ariko ayiteke nyine anabereke fresh turebe ukuntu azabikora cyangwa nawe mwuka muyobore ayibwirize zikaya mbabyutse ntaka ahubwo ziramurenga ziramubana ibisukari arwaye diyabete kabisa guys cyayi rero cyahiye ahubwo hari akantu ujya nteruza karehera hari akantu k'akanebwe tujya dukoresha hano duteruza amasafuriya karafasha mu bunebwe tu urabona ko gaterura karahodinga ariko iyo ari isafuriya nini gashobora kugucika ariko nk'iyi ngiyi it's fine njyewe urumva ko deja natetse imyuka y'igikoni yanjye yo ndabanza koga kugira ngo tujye kurya tugiye kubanza kumushyiraho ubwe noneho tugire haba nanduje indi sinzi imaze kweri kantu murabona ko ari agasirimu ukuntu none rero akantu ka burekifasiti murabona koko akenera icyuma abantu se barabibona ko mba nsobanutse cyangwa bari aho ngaho ntibabyemere banakuma gatoya kajyanye n'utuganza ubona akaganza ke ni gato nashyiraho n'icyuma
shaka ni foke ndi tujye kugaburira umuntu wacu narembe menye hobyo murabona ko ibintu ni kurundi rwego murabibona muri kamera ikintu kigiye kuba rero sasa ngiye kujyayo turongera guhura mu cyumba okay shuri papa ke yahageze nanye nsigaye nanga kayankagira ubwo abantu nimo ndigurarana bamaze nsi bambwira ngo ntesha umutwe atawe ariko igikona gitesha umutwe we ibintu byose nabizambije rero uterurana n'iki cyayi ndimo ndashaka kubimena ibintu se wabitetse wowe rero biteye bigire nabakora nzi ko wagiye guteka nanjye mba nateguye ariko si uko wabigenza se umugongo uranyishe we ibwo uhagarara mu gikoni ni danje twamaze amaminota 40 nyine ubwumva umugongo wakomereye ni danje mwabagabo rwose mana yanjye ibintu byose surprise nakwakije sindenze se sharenze Ndewe gisinziriye. Ndewe gisinziriye. Genda cyangwa amazi, ndanywa amazi manze noge. Numva nuka mureti. Banze nsenge ubundi turye. Ndose. Nsenge urye ngenda rya nyuma. Amina. Ariko ngenda tegura. Ugiye tugakora n'icyayi cyonyine. Ariko ngenda tegura. Jesus. Urabona ukuntu gahumura? Ngo ndakabona urumva ukuntu gahumura ngo urabona. Hey, Jesus. Nonge ndisinzira. Ndiye gukora kamera hariya. Nanga kuvuga ngo navuga ibyo ntazi impamvu wayoshye. Azi ko ari pranka. Ntabwo nyine nirinze kuvuga ati ndahindukiye mu kamera. Bencecetse ndebe iki cyambere. None. Ni keya. Wabyutse ujya kumurera surprise. Rundaho mwana wiriri. Genda banza noge. Ubundi shu naho ubundi ubwira abantu ukuntu ibintu bimeze. Ibintu by'imireti. Nimba nashyizemo ya gahunda yanjye y'umuntu itari wo. Ubundi tubaseze tutaba boringa shu. Tutaba boringa. Uraryoshye. Ndategura. Abantu ikibazo dufitanye ni kimwe. Naberetse ko nzi gukora make up. Nta muntu wibwiriza ngo amuntu. Nta muntu uragwa. Banyamahoteli bakerarugendo umugani wa yakte publisikura barabitse kandi barishe nta kintu bahaye babona twigire Burundi abarundi se baramakazi byaryoshye mu uyu nubo noneho ntabwo wawimanye ubundi ajya ntekera rimwe na rimwe akibuza ngo ngere ndashakiraho kampeni yo kwigisha abagabo guteka mbarara mbanze mvuge ibintu by'umwere hari igihe ateka agateka ibiryo pe ariko ugasanga igitunguru ntacyo yibutse yibagiwe nk'ubwo nibyo nahereye nyariye ku nyanya pavuro nari ngiye kuyireka ngeze ndavanga ndakubabara ko nzi ko inyanya uzikunda zo hitamo pavuro igitunguru nicyo nahereye nakereye nshyira ku fresh ntacyo nibagiwe cyangwa agateka akibagirwa umunyu umunyamabanga yose yagize hasi gatete neza rwose ntacyo turi mikorere barimo barakumva ariko barakumva yibagiwe wenda yibagiwe igitunguru ibaze yakase poivre yakase sereri yakase ibindi birungo byose nta gitunguru mabanga yose yakize hanze ariko uyu munsi yafashe no kuri n'umunyu urimo ubundi nyine akanibagirwa umunyu urimo Sheri, thank you so much nyine umureye umunyu nibagiwe umunyu ariko ikibazo utazi ibyombo byose biranduye ibyo byo ntibisanzwe
Murakoze rero guys, turabakunda. Naho utaha.